Reka nkwikaze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza ubudahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi. Shuti mukundwa, rero nyemera turebere hamwe aya makuru. Ni amakuru yagizwe ubwiru, amakuru atarigeze agera hanze. Ni Miss Rwanda 2016, uyu nta wundi ni Mutesi Jolly. Uyu mukobwa mu bwiru bukomeye cyane, se mu ibanga rikomeye cyane. Uyu mukobwa amakuru yageze hanze nuko ngo uyu mukobwa ari umusirikare ndetse akaba ari n'umusirikare ukomeye cyane. Nta kindi tugusaba rero, turagusaba kudutega amatwi kugira ngo uze kuba wasobanukirwa se uyu mukobwa Mutesi Jolly waje kuba Miss Rwanda 2016 ni musirikare kise kuba ari umusirikare akaba yarinjiye muri Miss Rwanda. Byaba byaragenze bitudire ko amakuru kugenda nagarukwaho cyane mu binyamakuru ndetse no kumvuga kuri nyimbaga zigiye zitandukana mu gihugu cy'u Rwanda ko uyu mukobwa ariwe waje kuba yagambanira Prince Kid, dore ko uyu Prince Kid yaje kuba yakatirwa igifungo cy'imyaka 5 ndetse n'ihazabu ya miliyoni 2. Nta kiri tugusaba rero, turagusaba kudutega amatwi kugira ngo uze kuba wasobanukirwa se uyu Mutesi Jolly ni muntu ki, ko amakuru ari kugenda asohoka agira hanze avuga ko uyu mukobwa ari umusirikare ndetse akaba ari n'umusirikare ukomeye cyane. Kura subscribe rero, nta kiri tugusaba kura subscribe, ubundi ntihoge gukanda no kukazogera kugira ngo nitujye dushyira inkuru ujye uzibona 5 kuri 5. Ni ibintu byose cyane, reba munsi ya video yawe urabona hano handitse subscribe, ubundi wakande urabona utuzogera 3, ubundi wemeze kukazogera ka mbere amakuru yacu ujye uyabona 5 kuri 5. Ntihoge gukanda kuri like, kanda kuri like ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe. Yoba undi yitwa Mutesi Jolly. Uyu mukobwa ari kugenda garukaho kumvuga kuri nyabaga zigiye zitandukana mu gihugu cy'u Rwanda ku bugambanyi yaje kuba yakorera Prince Kid. Uyu niwe waruhagarariye Miss Rwanda hano mu gihugu cy'u Rwanda, aho ariwe wakontroraga ibikorwa byose byaberaga muri Miss Rwanda. Uyu rero Mutesi Jolly akaba nawe yaraje kuba yatorwa nka nyampinga w'u Rwanda 2016, ariko amakuru ari kugenda garuka nuko ngo yaje kuba yagambanira uyu Prince Kid, aho ngo yifuza kuba yafata iyi Miss Rwanda akaba ari we uyiyobora. Aya makuru rero akaba akomeje kugenda agarukwaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Iyi nkuru iri kugenda itrendinga cyane. Uyu Mutesi Jolly akaba ari we ngo waje kuba yafungisha uyu Prince Kid. Uyu Mutesi Jolly akaba ari kugenda yikomwa n'abanyarwanda benshi bagiye batandukanye, dore ko abenshi bari kugenda bavuga ko ari we waje gufungisha Prince Kid, ndetse n'undi munyamakuru witwa Jean Paul nawe akaba yaje kuba yamufungije, dore ko yitabye Ribu ku magambo ngo yari yamuvuzeho bikarangira nawe amureze. Ariko uyu mukobwa nawe akaba atari honest kuko nawe yagiye atukana cyane ku mbuga nkoranyambaga, dore ko ngo yatukanye ko abagabo ari nyanazimbwa. N'amakuru rero akomeje kugenda agarukwaho haba abanyarwanda benshi bababajwe n'iki gitutsi yaje kuba yatukana abinyujije ku mbuga nkoranyambaga. Ibi bikaba rero biri kugenda abigarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye kuri uyu Mutesi Jolly. Amakuru rero yandi ari kugaruka kuri uyu umukobwa Mutesi Jolly nuko ngo uyu mukobwa ari umusirikare ndetse akaba ari n'umusirikare ukomeye cyane, aho yinjiye muri Miss Rwanda agiye kuba yashakamo amakuru. Akaba ari amakuru akomeje kugenda rero agarukwa aho niba ari ubwa mbere ubanye natwe, natiri tugusaba turagusaba gukora subscribe kugira ngo inkuru zacu ujye uzibona 5 kuri 5. Ibintu byose cyane, reba munsi ya video yawe urabona ahantu handitse subscribe mu ibara ry'umukara, ubundi ha kandi ntiwibagirwe no gukanda kukazogero. Amakuru akomeje kugenda agaruka kuri uyu Mutesi Jolly rero ngo nuko yaba ari umusirikare ndetse akaba ari n'umusirikare ukomeye cyane, nkuko biri kugenda bigarukwaho mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Impamvu ngo yaje kuba yagambanira uyu Prince Kid ku byaha yagiye akurikiranwaho ngo byo kuba yarasambanije abakobwa abo abakobwa bari muri Miss Rwanda. Uyu Mutesi Jolly akaba ari yagiye ahimbahimba agira ngo abe yakwegukana kuba yayobora Miss Rwanda. Ni ibintu rero bikomeje kugenda binababaza abanyarwanda benshi bagiye batandukanye haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye hano mu
gihugu cy'u Rwanda. Uyu Mutesi Jolly akaba ari kugenda yikomwa n'abanyamakuru ndetse n'abandi Abanyarwanda abagiye batandukanye bavuga bati uyu mukobwa ni umugome, kugira ngo abe yafata umuntu amufungishe kandi amuziza ubusa yitwaje ko ashaka kuba yafata ibikorwa uyu muntu yayoboraga ngo abe yabyigarurira abigire ibye. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, nta kintu tugusaba, turagusaba gukora subscribe, kora subscribe ubu ni wajye ukanda ukazogera kugira ngo nsije dushyiraho inkuru ujye uzibona gatanu kuri gatanu, kora like, ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, hasta la vista.